nababwiye yuko umuntu uzajya ngarura ku mihanda azajya yirengera responsabilité y'ibyo yambajije n'ibyo namusubije ku kigero cya 95%. Yego. Bityo rero ntabwo nzahaguruka utabanje kuma urwo iyo disclaimer iri notifiye kwa noteri. Muri make no kugena handika amasezerano nk'urugero aho bati ngewe big man. Ntabwo ari amasezerano, disclaimer. Yo kwa noteri. Ukafata engagement yuko ikiganiro turi bugiranye. Yego. Impact gishobora kugira. Yego. Hanze. Kuko ni wowe wagipanze icyo kiganiro. Okay, rwemba byatewe n'iki umaze giye ku mihanda dukora umuntu wese yaguhamagaye nka president w'imihanda n'ejo bundi nabonaga umugore wavuga ati mwanyiritse umuntu wise kino kintu imihanda niwe muntu wise YouTube imihanda byaba byatewe n'iki kugira ngo ufate uwo mwanzuro kumva arimo ugoye mukuntu byatewe n'ibiri kubera muri libo warahamagawe byabiterwa n'ibibazo bakubaza bigushyirishamo kwisanga wenda wa ari kubaza ikibazo gishobora gutuma wenda wa wasanga wavuze ijambo nyine ushobora gusanga ukozemo nk'ikosa. Yego. Okay. Iryo kosa rero ubundi wagombye kurimenya ukaryeditinga none ubwo ni ryo urajya gucuruza. Yego. Nabonye bakase utu video twinshi bagiye boherereza libu. Wenda yari atarabimenya nuko abamwakiriye bose guhera kuri channel yamwakiriye ifite 0 subscribers n'iyari ifite ba subscribers 400,000 bose bagiye kuri libu bahatwa ibibazo. Yego. Ni mu kiganiro kimwe twabonye ku isimba ho mama Passe yavuze ko bibabaje ngo kubona umuntu w'umupapa. Buriya ninge yabwiraga. Uraniwe yabwiraga. Yego. Ya, reka twizere ko mumeze neza cyane. Oh Mr. Bro. Meze neza cyane Big Man. Meze bite wowe? Ya, nanjye meze neza man. Meze neza. Meze neza. Ariko abantu biteganya gihe nabahanga pe nabahanga cyane ariko ngo ejo bundi sinzi uburyo numvaga bavuga ko bashobora kuzakuraho iriteganya gihe kuko hari igihe usanga ari contract ariko iyo urebye isi muri ino minsi ibihe byamaze guhinduka none se ni ukubera iki nko muri Amerika bavuga ati ahantu haraza ubwira kabiri ahantu haraza kuba imiyaga mutangire muhunga yakirikari bigakonda nago kereka tubyo ni special case ariko ureba ko baratubwiye ngo kokora ku itariki 21 kugera kuri 31 ngo azaba ari imvura nyinshi ariko no hari ikintu kitwa izuba ya ikigara abantu bari ikigara abantu bari mu nta abantu bari ikigari ubu ikiba cyobaje n'abantu bahinga amazi abantu bahinga kera ubundi ibihe byabaga bizwe kabaga tugeze muri uko kwa gatandatu dore ko tugiye kukinjiramo tukaba tuzi ko ari igihe nyine n'ubundi kizuba sibyo ubundi guhera mu kwa gatandatu nko ku matariki 5-10 kuzamuka kugera mu kwa 8 mu kwa 9 wabaga hatangiye kuza cya kirere gisa nk'imyotsi ariko ntibizana gutunga urubonye imvura n'ubu wajya kubona ndi kuvuga gutyo kiganwa ajya kujya prodinga imvura yaguye twizere ko abantu bameze neza aho badukurikiranye mu bice byose bigiye bitandukanye turi mu mpera z'ukwezi wibuka ko tugeze mu kwa gatandatu rero nange nicyo kinari ntekereje mu kwa gatandatu igihembwe cya mbere kiba kirangiye tuba tugiye kwinjira mu gihembwe cya kabiri icare wisuzume uvuga ati ngewe nene naravuze ngo iki gihembwe wenda nzinjiza amadolari 5,000 uyu mwaka nzinjiza amadolari 5,000 n'urugero tuvuge 5,000,000 z'amanyarwanda ninjije angahe ubu ngumaze kwinjiza angahe noneho kubera yuko tuzi uko amezi ari munsi y'ukwezi kwa gatandatu ibintu biba bigifunze uko burya adverts abari makeya no muzima busanzwe usanga imyaka itarera amafaranga ataraboneka kuko ari igihe bakubwira ati mu kwa karindwi abantu bafite amafaranga so ukagenzura ukareba ukavuga ati wenda uzaza kugenda neza byaba ari byiza burya wigenzuye ukavuga ngo ibyo niyemeje gukora ngeze he harabura iki nongera imize imbaraga nkora iki kandi tuba tugomba gukora tukubaka igihugu cyane kuko igihugu gikeneye amaboko yacu sibyo cyane none se twese tuzajya kuba abasirikare n'abapolisi oya wowe muri field yawe urimo ukora cyane urumva shyiramo imbaraga uteze imbere igihugu utanga imisoro ibintu nk'ibyo ngibyo ejo giterambere ejo bavuze ari umukinnyi niba witwa Denge ubundi hari aba Denge benshi
ufite miliyoni 220 zingahe z'idolari none nibwo Jado Castari aravuga ngo yaravuze ngo leta cyangwa se abatuyobora bashyira imbaraga mu bintu bikurikira impano zo gukira n'impano yo kuririmba mu rubyiruko ndetse no kwihangira imirimo cyane cyane yo mu mutwe ubundi imyuga ubundi ikindi kintu yongeye cyitwa umwuga sibyo umwuga ni ikintu gikomeye cyane sibyo naye mpamvu bagiye bazana n'amashuri aya ngaya WDA no kugira kuko wiga umwuga uva tayari mu ishuri tujya mu kazi sibyo ni ibintu biri pratique wakora bifatika sibyo ikindi kintu yongeye ni ikintu kimwe na social media kwaravuga ati ibyo bintu uko ari yabivuze byinjiza amafaranga menshi cyane kurusha no kuba ufite docteur uri docteur ufite PhD ufite iki n'umuntu ujya akora YouTube akora neza cyabona amafaranga menshi na nawe wahura na docteur yinjiza amafaranga menshi cyane ya twizamuke rero twizamuke tubanze tubinjize mu murongo gake gake tumanuka ducuncumuka ibintu ewana aka kanya none rero yego duhere reka duhere reka duhere kuri update ya za wa mugabo wavuze ko yanyweye amaraso akanica Pastor Théogène ndetse na Boaz gatoya kuko hari amakuru ari kudusumira avuga yuko ashobora kuba agiye kurekurwa ashobora kuba yanarekuwe already nago tubihagazeho ariko bivugwa yuko Boaz ashobora kuba yamaze kurekurwa kuko ngo cyara kirego cyabo kirakomeye sibyo hano gikomereye n'abantu babiri bari mu nzu abantu bari ya mu gihe rero abantu babiri bari mu nzu umwe ari kuvuga ibye n'undi akavuga ibye ngiyewe umugabo araje abwira umugore ngo gaze usuko duhiriye mu nzu umugore wakemeza yuko ngo ari we wamutwitse ikindi kandi umugore nimba yaravuze yuko yaragiye kumugaburira urumva yuko nimba umugore yavuze ko yaragiye kumugaburira nta kintu cy'urugomo cyari kirimo sibyo bari abantu nimba ntago waburyo washwanye n'umuntu ngo umugaburire ngo se ako kantu rekere ku mugore aramutse wagiye agashinja akavuga ati akabyemeza ati n'uyu ngo wayitwitse sibyo byaba ikibazo ariko nta n'umutanga wamye wari uhari so nuko biri kuvugwa turaza kubikurikirana ikindi nuko wa mugabo wiyemereye ko nyine mwabibonye kuri social media cyane cyane kuri Libuko yatawe muri yombi already yatawe muri yombi byararangiye ariko n'abamukoresheje ibiganiro bose aho yagiye kuvugira biriya bintu kuko burya niba nakiriye umuntu akaza akavuga ikintu kibi ni njyewe wa mbere babaza Scovia umutezi Scovia usanze ikintu hanze nabonye yandika so baritabye abenshi ku manuro ku urugendo benshi bagiye bita bari kubararikurwa kuko n'umuntu bigaribira kubwira ati turakwakira tukabanza tukakubaza uko umeze Scovia ahangaha ngira ngo niwe wibajije ikibazo kigira kiti aha ndacyareba tweet yiwe aba yashyizeho ibintu byinshi cyane ariko ndabibona vuba kabisa ndacyari kuzijyaho aba yashyizeho ibintu byinshi nyamakuru kabisa ejo bundi nabonye yaravuye gusura Makenga generale ibintu byiza ewe gukora ari hano kuba cyitwa code shop code shop kabisa okay ahangaha nayibonye sibyo kugira ngo tuyangu supportinge ibyemeza yuko abo ibyo bitangazamakuru nabyo byatumijwe sibyo yaribajije ngo mwiriwe abaha mumfashe kumva neza ibi nimba yaravuze ibi mugasanga ari icyaha uwamuhaye aho bitambuka we Libo yasanze yarakoraga iki munjijure pe
agiye gutaga ingabandi bantu urumva yuko Scovia rero reka tukimusubizeho wenda yaratarabimenya nuko abamwakiriye bose guhera kuri channel yamwakiriye ifite 0 subscribers ni yari ifite ba subscribers 400,000 bose bagiye kuri Rebo bahatwa ibibazo basobanura impamvu bakiriye umuntu uri kuvuga kuyishe pasteri akanwa maraso baritabye kuko kandi birumvikana kuko ntago wakorera icyaha uwagufashije kugikora ngaburi kwitaba ibyo ntago bishoboka Rebo rero hangaha twaye amanota menshi cyane rwose oya rwose ibi nabikwire kuko niba nakuzikosa uwe twafatanyije biragoye ko twakorana ikiganiro kimwe kereka utari kuvuga twakorana ikiganiro kimwe byarangiza ngenyine ngo bakamamagara nawe wari uhari biragoye niyo waba utavuze ijambo ribi bashobora kuguhamagara kuvuga ngo byagenze gute ukwisobanura nk'uko wa mugenzi wacu yatanze Jean Paul avuga ati twaramuhanye ariko ntako nta yanze kutwumva yego ari nabyo rero byaje gukurira uwitwa Rwema bikamukura ku mihanda byamufasha bimukura ku mihanda kuko uko byagenda kose bitena kondisi ari gushyiraho yasezeye nta munyamakuru wakongera kumuhamagara Rwema ikigaragara cyo nuko muri kese nawe yisanzemo kuko Rwema amaze gutangaza yuko ikigano cyose azongera gukora aho azagikorera bizajya bisaba yuko uwo munyamakuru azajya banza kujya kwa noteri cyane agasinya ati ngiye big man nemeye ko ngiye gukoresha ikiganiro uwitwa Rwema amagambo yose ari buvuge yaba ari mabi cyangwa meza ayagize icyaha azambazwe azamubazwe ngewe ngewe ubyanditse nyine ngewe ubyanditse azambazwe nyine ngewe azambazwe so ikigaragara cyo nuko Rwema arasezeye yahunze arirukanse ubwo bishatse kuvuga ko bwa bu sesenguzi bwe ngo harya ni perezida w'imihanda yabo ntakiri ubu perezida ubu ngubu wabuhaye ndabuhanira ubu perezida barabuhade reka yenda numve ikiganiro numve ahantu Rwema amaze kubitangaza Claude yego avuga ngo niyo wazana iki njyewe ndasezeye ubu perezida bw'imihanda arabuhandi ngiye nicyo kibazo mfite ntawe ubushaka perezida ko yeguye perezida bwo kugwa ko yeguye niko kandera wabirwaniye ndeba hano yabivuze igitangira video igitangira gatoya amasegonda make cyane mbere yaho gato ngira ngo mubwire birababaje cyane kubona njyewe tuba turi batatu ari njyewe wicaye ku ntebe mwatunze kamera n'umunyamakuru n'umukameramani umwe n'umukameramani tukavuga ibintu turi batatu isaha imwe cyangwa abiri ndumva ntabwo birarenze amasaha abiri yego nuko nkabyirengera njyenyine uwabikwirakwije muri 50,000,000 hirya no hino ku isi zumva ururimi rw'ikirundi n'ikinyarwanda yigaramiye ubwo ari guserebura nta muntu wo hanze ukwiye kujya yiryamiye kandi arimo guserebura ni ikihe kiganiro kishobora kuba gitumye Rwema afata umwanzuro wo gutinya kongera gukora ibiganiro kuri social media ko ari umwe mu bantu bigoye kubimanaga ibiganiro Rwema rero Rwema ni umuntu uzize tutabeshanye Pastor Claude mumbabarire Theogene gute mu buhe buryo azize Theogene yego Rwema ni umwe mu bantu bagiye bagaragara inshuro nyinshi bemeza yuko urupfu rwa Pastor Theogene rudasobanutse yego ndetse ntabwo yabikoze rimwe yabikoze inshuro nyinshi aha ukabona yuko yemeza yuko hari yenda imbaraga
zikuzimu zaba zarabigizemo uruhare zikuzimu tuzongeremo zikuzimu ni kuvuga ngo bishatse kuvuga se ko mu bantu barezwe yuko ba bashinyaguriye umuvandimwe witabye Imana nawe ashobora kuba arimo yararezwe nimba wararebye ikiganiro cyaciye ku Isimbi TV neza cya Asia kwashimye muri twe twavuze yuko cyari gikwiriye nico kiganiro cyari gikwiriye yakoze ikiganiro cyagushimishije yego eh avuga yuko bari kumubaza aravuga ngo birababaje kubona umuntu w'umugabo ufite abana ubyaye agenda kuri za televiziyo zitandukanye kuri kamera akemeza yuko iby'urupfu rw'umugabo wanjye mbizi neza ahubwo nkwiye kujya hanze nkabisobanura bigaragara yuko ayo magambo Rwema yatangaje atangariza mu bitangazamakuru yego byamubabaje bikamukora ku mutima uwo byababaje mama pasteur reka ngerageza nimero ya Rwema ndebe ko niba datwaye cyane niba atari bize ibitanga mwasinyanye oya ni ukumubaza ati waseze ku mihanda gutyo gusa ntambwira naseze ndavuga se ubwo kugira ngo umuntu yongere kuguhostinga birasaba iki adusobanure ntatubwira ati ntabwo nta muntu uzongera kumostinga ubwo nyenda ahita nemera yuko byarangiye ariko nge no Rwema mpa numva no mukapo man Rwema no mukapo no mukapo ka muhamagare mvugane nawe ndebe kicamo niba atari bize iciyemo ndirembe buri cyakiganiro bavugaga yego baze alo Rwema mwiriwe makuru makuru eh ni big man Rwema na akabazo nashaka kubaza ndi mu kiganiro waseze ku mihanda burundu ko mbonye mu kanya Pastor Claude ariko yaratubwiye ntabwo nasezeye bimeze gute nababwiye yuko umuntu uzajya ngarura ku mihanda azajya yirengera responsabilite y'ibyo yambajije n'ibyo namusubije ku kigero cya 95% ku ijana yego bityo rero ntabwo nzahaguruka utabanje kuma urwo iyo disclaimer iri notifiye kwa noteri muri make no kugena handika amasezerano nk'urugero bati ngewe big man ntabwo ari amasezerano disclaimer yo kwa noteri ukafata engagement yuko ikiganiro turi bugiranye yego impact gishobora kugira yego hanze kuko ni wowe wagipanze icyo kiganiro okay Rwema byatewe n'iki umaze igiye ku mihanda dukora umuntu wese yaguhamagaye nka president w'imihanda n'ejo bundi nabonaga umugore wavuga ati mwanyiritse umuntu wise kintu kintu imihanda niwe muntu wise YouTube imihanda byatewe n'iki kugira ngo ufate uwo mwanzo ko umva arimo kugoye mukuntu cyatewe n'ibiri kubera muri RIB warahamagawe oya eh yari kwiriya ni message bampaye kandi buriya nayibonye wayibonye haraye ejo bundi twabonye isa nka wagarutsweho mu kiganiro icyo kiganiro wabarakibonye mu marenga oya ntabwo wakibonye oya ubwo ntabwo ndi kumenya ngo ni hehe yego ibiganiro se ni byinshi cyane ntabwo namenya ngo ni hehe so ubwo bishatse kwa umuntu wese wagukenera guhera uyu munsi nuko zajya bigenza utazabigenza gutyo ntago uzongera gukora ikiganiro na kimwe reka da bazajya bansanga kuri channel yanjye honye ah kuri channel yaho byakona ko mbonye comment z'abantu benshi bari kuvuga ati Rwema turagukunda wigenda Rwema turagukunda wigenda oya ntaho ngiye pe yego naho ngiye rero urwo rukundo rwo kunshyira mu maboko yari ibu nanjye ntabwo narwishimiye ese Rwema byabiterwa n'ibibazo bakubaza bigushyirishamo kwisanga wenda wa ari kubaza ikibazo gishobora gutuma wenda wa wasanga wavuze ijambo nyine ushobora gusanga ukozemo nk'ikosa yego okay ibyo kosa rero ubundi wagombye kurimenya ukaryeditinga none ubwo ni ryo urajya gucuruza yego nabonye bakase utu video twinshi bagiye boherereza RIBU biba byinshi cyane yego rero ntabwo nakomeza ku umuntu mukuru ngano cyangwa ntabwo nakomeza gukomeza kwandagara ku mbuga nk'inkoranyambaga kubera ibyo bintu
Yego. Ni mu kigano kimwe twabonye ku Isimba ho mama passe yavuze ko bibaje ngo kubona umuntu wo mu papa. Eh buri ya ninge yabwiraga. Uraniwe yabwiraga. Yego. Agakanywa mu ngamuhe ubutumwa rwemo mu butumwa bwo nange iyo discrimination ndaza kuyishaka kugira ngo nkwaccessinge ubutumwa namuhana uko mbabazwa n'akababaro afite kandi akura ku bantu turi ku mbuga nkoranyambaga yego ariko akababaro ke hari igihe umuntu atakitaho rimwe na rimwe kukwita noneho ku nyungu z'abanyarwanda bose muri rusange yego niba bibaye ngombwa ko ikintu cyabaye kikaba mu rugo iwawe kamemu ntabwo ushobora kuvuga ko abari kukuvuga aribo bakizanye yego abari kukuvuga bwa mbere si bo bakizanye hanyuma niba kigomba kubera isomo sosiyete inyungu zawe icyo gihe ziburizwamo hakaba inyungu nziza z'igihugu yego buriya rwose twagomba gutesha urubyiruko gufata ibyo bita aventure yego aventure guhaguruka bakajya kubera ko babonye udufaranga n'iki cyangwa ubushobozi bwo kumenya gutwara imodoka bagatwara imodoka bajya Uganda a rero tubu ntabwo bibaho biriya nibyo twaciye yego twaciye kandi binyoma byose kandi birazwi byinshi byinshi birazwi byakuriye amarangamutima muri ruriya rugo ibinyoma cyane cyane yego byari biri mu byo pe birazwi kuko byari bihari ku ruhande rwanjye ibibazo byose nibazaga hari undi muhanuzi kazi wadutse muri iyi minsi vuba ariko utari uw'inzaduka witwa Solange Ingabire yavuze byose anavubona uko umugabo yageze igihe yihana yego ibyo navugaga by'amabanga nabyo byaba bizwi na madame pasteur nabyo yarabivuze yego kuko Imana irahishura igashyira hanze igihe kigeze byose yarabivuze ibiganiro byose narabikurikiye njyewe ubu umutima wanjye uratuje sinakomeza kwibaza ibyo bintu nibaza kandi noneho kubyibaza kwanjye bikajya imihanda bikanamukomeretsa ntabwo bizongera ntabwo bizongera nagenda tuze rwose yiryamire aruhuke umutima ushima Imana so none se abasharinze izo video nabakurikira ibiganiro byawe ni ba banyamakuru wabaga wizeye nabahe bagiye gutanga utwo tuntu kuri kuririmba utwo video dutoye icyo gihe ntabwo ari njye wagisubiza ni ribu yagisubiza yo yabyakiriye rwe mugiye kubonera guhamagaye nk'ubu ugiye kubona nk'ejo mu gitondo baraguhamagaye ati twabonye nawe ari nk'ibintu wavuze bitari ngombwa nakwitaba rwose wakwitaba okay Rwema reka katugushimire cyane ku mwanya wawe uduhaye urakoze yego Rwema bro abishyizaho umucyo ikintu cyose twifuza kumenya ahise anakigarukaho kuko ejo bundi wari wivuzeho ari kubera ko twari turi gusoza ikiganiro ngira ngo tuze kubikoraho ikiganiro kuko mu kiganiro uri mama pasteur yakoranye na Sabe hari ahantu avuga ngo birababaje bitendaganda kubona umuntu ukuze byongere ukuze yego ufite abana aza akavuga ngo iby'urupfu rw'umugabo wanjye ngo narimbize kano no wakurikira ibiganiro Rwema yakoze yaravugaga ngo naza avuga uko yapfuye na warabise ariko ko byagenda kose burya kugira ngo uvuge ikintu urabanza ukakaraga ururimi karindwi ariko mukanya Rwema aragusubije akubwiye ko uwo muhanuzi se nuwe yarya yitwa ngo Solange Solange ndamubuha ku muhanuro se asiharira singira ngo nuyu nguyu ubwa mbere namwumvishe ngo Rwema ahise asanga Solange ibyo yavuze ibyo Rwema yavuze Solange yaraje arabivuga aravuga ati yaranihannye umugabo yarahaye ahubwo se ukuri kose ni ngombwa yuko tuzajya tuza tukumenemo umuceri dore n'umuceri warahe ukuri tugomba kukuvuga sibyo ariko kutari kose ariko oya nanone iyo nta kintu ubona kugomba kubangamira kuko uvugaho sibyo ubwo bishatswe kuvuga ko mu bantu Alex muyoboke yatanze ashobora kuba hari monde Rwema kuko we yaravuze ati niwe muntu umwe
wiyemera ati ngiyewe video narazohereje ati ngiye naramwohereje ndavuga ati ibintu ntago bikwiriye kuko ari ibintu byinshi tubona bidakwiriye bro so ibwo imihanda president w'imihanda ntahunze ntataye aho yarayo ikigaragara cyo iyo disclaimer yatanze yego iyo disclaimer biragoye ko nanone umunyamakuru azajya kwizindikaho igisasu niko nabyita ibyo ngibyo no kwiturikirizaho bombe so aka kanya ndaje ndamuhostings dukoze ikiganiro cy'amasaha abiri bro umuntu ni umuntu ni imashini tujya tuvuga ngo nabo ujya umva bavuga ngo ariko icyo giye ntago ari imashini baya musimbutse ni umuntu ukoresha iyo mashini wa musimbutse ariko rero aho ngaho bigaragara yuko nabo abanyamakuru bahemukiye Rwema yego nimba bro umukoresha igaranye umushakamo ibintu bimujyana muri libo baramuhemukiye ibyo ngibyo ni uguhemuka ngereka mu bwisukuri ubu ngubu tujye tubwizanya ukuri bro iyo dutumiye umuntu tuba dukeneye punchline punchline sibyo none se ubukeneye none se hari umuntu wari wakoresha wowe yego ngo umushyirishemo ari ga ibintu byo oya ngewe uretse gufungwa bro uretse gufungwa ni fo uretse gato mbaze nkubwire nshobora kugukotoza sibyo mu bintu wenda nakukotoza mu bintu by'ubugoryi nka kubaza wenda ngo u Rwanda iyo uteranyije wo mu Burundi wenda u Rwanda nyine ugashaka ko akakubaza nti sibyo umurwa mukuru wenda wa Kigali wa Afrika yego nubuhe sibyo ariko nanone biragoye kuba watumiye Rwema agiye kuvuga kuri iyi saga ko izi saga za Pastor Toje natwe twarabivuze bro twarabivuze inshuro nyinshi n'ubu ngubu turacyabivuga biragoye yuko none Rwema n'uburyo bivuga nta nubwo wamenya yuko yakomerekeje n'umuntu ko Rwema aravuga ngo kwa kundi ngo urumva yitonze ijambo rimwe ariko yitonze ariko ijambo rimwe gukora cyane ku ruhande rwanjye duhombye umuntu ukomeye already imana biranababaje cyane ngenda nababaye kuko twari tutagikora n'ibiganiro sinzi uburyo sinibuka uburyo byagenze ibiganiro tuba tubiretse byanye nawe ariko Rwema niwe muntu wasangaga kuri YouTube umuntu wese avuga ngo oya iyo bavuze ngo president w'imihanda Rwema kubusesenguze pe umuhanga ikindi nta muntu umushidikanyaho habe na ikindi ikindi mubaje akahita gica ku Rwanda ndamubaje nabagukurikirana bakasutswe tu video cyangwa n'abanyamakuru arambwiye ngo nta icyo nabibaza abanyamakuru wabibaza ribo ariko ikigaragara cyo n'abanyamakuru ari gushinja uzi impamvu ari gushinja abanyamakuru kuko nibo bakubaye editinga izo video bagacamo utuntu kandi koko umwana uzarebere ga nange nkoze video uzari umuturage ngo izajye kugitinga video nange nkoze video ari akantu mbanze imbere mana ese ndo muruta banza kandi imbere oya no kugira ngo tubeshyanye no kugira ngo video ya wirebe ari akantu ka kandi gwana gakanga abantu kuvuga ati kiganiro ngomba kukireba uko byagenda kose ibyo okay then icyo twavugaga si byaba bimukozeho uyo mupasteri uyo mupasteri ntiyaba nyakwigendera agiye gukora ha abantu benshi nkuko bagiye bamwota cyangwa bamuvuga amagambo atari meza arabakoraho kubera ko uyu nguyu yatanze n'ikibazo gikomeye cyane ibi bintu yabivuga yajyaho muri bakabyemeza ati ngewe ndabizi neza iby'ikuzimu ndabizi sibyo aha urumva akabyemeza sibyo kandi ibyo ntabwo ajya mu bintu by'ikuzimu bibaho sibyo bibaho n'ese ubwo yakubwira ngo no nkwerekana undi ajya ikuzimu ukajyana eh wawe wasaze ariko reka nkubwire bizo kuri yageze yaravuga ngo yaje muri ribaga ngo natwikaga ngo yarari gutwika what the fuck mumbabarire Joshua yambuze kuri oya ntaribi urukumva ibaze umuntu aje ngo yatwikaga uratwika ibiki atwika ibiki atwikira ku muntu wapfuye atwikira ku muntu wagiye uko akajya gutwikira n'ibyo bintu watwikiye kuri famiye yawe mu byukuri bikungu icyaha wagiye gutwikira kuri famiye yawe yagwa ba mustar so rero ibyo twibazaga cyose twibazaga kuri Rwema nako kuri Pastor Theogene numwe mu bantu bavuzweho nakaza ngo yantenda undakaza ati yangoga kunyage naramubonaga undakaza ngo harano yajyaga kuryamana n'indaya ubundi reka iki kintu Theogene ibintu yavuzweho ni ibihe haba akimara gupfa haje murumuna we uwitiraga ngo ni murumuna we ariko namenye ko bavuga ko ari we n'ubu ngo bavuga ko ari we sibyo ariko abantu benshi bavuze ko ari ukumwitirira sibyo ariko umwitirira iyo niyo saga yabanje sibyo akimara kuva hajyaho undi
undi mugore ngo babyaranye yego wawo ndiyane wawo wakonyaje Diane eh Diane haza undi ngo wabagi wabo yego nkavuga uburyo aja gusobanura ngo uburyo ngo bacuruza inzoga ngo bafite ahantu nyobogo ngo bacururiza inzoga uwo ni wa kabiri uwo ni wa kabiri ya harangije haza ibindi bitero byaje kuri ibindi katubyohure katubyohure so rero yewe kandi natwe tureka tujye tureka gucisha mu hagati yacu ubwacu abanyamakuru ntago dukundana na uko dukora twese kuri YouTube abakundana turi bake cyangwa bafitanye bi kuba nagukebura cyangwa kuba naguhamagara ni bake so 80% utwo tuvideo twatanze na bamwe mu bantu barimo aho hagati aha ngaha hagati nibo bantu batanze utwo tuvideo Rwema ni umugabo numugabo wubatse numugabo ufite ikintu unifite kabisa ufite familye kabisa familye yishimye kuko Rwema birthday yakoresheje iri ubukwe bwa benshi mudukurikiranya kuri YouTube wabonye uburyo party yari imeze cyane biruta ubukwe bwa benshi mwihangane kuba mbivuze wenda mubabari biruta ubukwe bwa benshi so rero kuba wajya kumufungisha niba uri n'umunyamakuru wirirwano kuri iyi mihanda urumugome umurozi sinzi n'uburyo nakwita niba umva wajya kumufungisha banza wemere ko umugome sibyo niba uri n'umu viewership wacu ugatekereza kuvuga turi umuntu bahamaga bahutsinze akavuga biriya bintu ngo reka none se kubera ko ngiye ikintu nibuka neza nuko Ribu yavuze ngo ntago tuzigira dukurikirana ikirego kireke yo cyabaye too much iyo ikirego cyatanzwe oya ni ngo ni ibintu babona cyabaye too much nyine bakabona ikintu cyakabirishe ariko mu buryo bwo gukabiriza yego ntabwo ibi bya Rwema ari ibintu byo kuvuga ngo oya biranona biranabasura sibyo ariko nimba hari umuntu watanze ikirego sibyo aho kuko byagenda kose ikirego cyaratanzwe twaranabivuze twarabivuze naraje hano ndabivabwira ndabivabwira ni imakuru namenye nuko ikirego cyatanzwe isaha n'isaha baramufata uriya mugabo icyo twarakivuze exactly bro kubukebwa reka ntitugace ku ruhande man sibyo ni ibintu twari tuzi kandi byagaragaraga sibyo kubukebwa cyo kuba ngo baramufashe hadashize iminsi ngahe abanyamakuru bamukoresha ibiganiro bose barita ikiganiro uramusikama wese yaritabye kuri Ribu yavuyeyo hadaciye iminsi ibiri tugiye kumva ngo Rwema umwe mu bantu basesenguraga inkuru uzaho ati njyewe sinzongera gukorana n'umuntu ikiganiro udasigaye icyo bita disclaimer uhita wumva inkawuda aho harimo inkawuda kandi inkawuda baravuga ngo inkawuda venenum bya nyuma bica amazuru urukumva harimo inkawuda ikomeye icyo ni ikiratini ubwo bishatse kuvuga ko udatungwane n'abandi bantu bahamagajwe cyangwa bakanafungwa ubundi kuko ni Ribu ni subira inyuma nivuga ati reka ubundi reka twinjiye muri kino kirego bwite buri abantu murafungwa reka mwubwize ukuri murafungwa kuko hari abagendaga ugasanga bagiye mu kanama barimo kugambana ngo reka tumuhamagare ngo muze mumukoreshe cyane navuze ati shwi hari aho nagiye ndavuga ati shwi niyo mpamvu ubundi hari umugani wundi baca mu kiratini uvuga ngo omo omini lupus bishatse kwa ngo uki lupus na lupus lupus urayizi oya numvise lupus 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 yagara lupus omo omini lupus lupus ni kuvuga ngo rome s'interrupe pour rome umuntu burya ni nk'ikirura rupe lupus ni ikirura lupus lupus umva umuntu ni ikirura asa kanwa kize kuba ryana basoma banange banange nta muntu zikira ati ninga ariko arabantu bari budusubize ngo nipe cyana omo omini lupus sibyo kuvuga ngo umuntu ni ikirura gute ikirura burya kiragushukashuka kigagushukashuka urumva uziko muri kumwe kumbe kiri kugutamo kiri kugusiga umunyu bakubwira ngo imbeba kiri kugusiga umunyu kugira ngo ucaza kurya byose ibyo bakubwira ngo imbeba igiye kukuruma iraza ikashikura ikagira ngo
ikaruma ikongera kwa kundwa bugiye kumva iri kubabara ikahita ihuhaho sibyo nibyo bango imbebe irumihuhaho ariko mwa banyamakuru mu kuri ndabagaye n'ukuri kw'Imana dundarahimbere Imana ndabagaye n'ibukoresheje umuntu rwema nta muntu ajya akamafaranga bende tuvuye ngo byande ngo rwema rwema muziki nashobora kuza ikintu yari koko nibyo birakwiriye kumutumirwa wese bro kuza ka niba hari amazi akavuga ati mu mpamazi yo kunywa of course agomba kuvuga ari kunywa amazi niba ari kofi ndashaka kofi niba ari fanta arafata kantu ko kunywa sibyo ariko kuza bana niba hari umuntu wabikoze bro rumugome n'ukuri kw'Imana ndarahimbere y'Imana kuko ibintu byose byari byaravuzwe kuri Pastor Théogène byari byarazimye byaracecetse byaje kugarurwa n'uyu mugiinga reka Imana imbabare ndanamututse uje kwiyemerera ibintu wumvishije nono inuza yatanze ibyisobanuro unashaka gafe unashaka kuba umustar tekereza uriya uriya we nibo mukatire nk'itanu twebwe tutaraciye ku ruhande twatabaje bigisohoka ngira ngo urabyibuka bamwe baranduka umwe umugore watubwiye yaraguhamagaye arakubwira ngo ngo ese ibyo bintu ngo ndumugome urumugome nese ngo ngo marajya kuvuga ngo bafungure umuntu none tuba turi ku mihanda ngo nese ngo mihanda ngo nyamara nimwe mwica ibintu ngo muzatuma ngo nari ibyizamo none se nitwebwe tudakora munsi y'amategeko dukorera munsi y'amategeko niba ari bivuze ngo tugomba kubahana niba ari bivuze ngo tugomba kuguca ibintu bibiki tujye dushyira mu bwenge ariko nanone wari bwabone umuntu ugusunikira ahantu bagiye nko kukwicira cyangwa se nk'ahantu uri bugwe mu gaco cyakoze ngewe umuntu ntazihanganira umuntu uzaza kwiba amafaranga y'abanyarwanda ariko beshya kuri kamera icyo gisambo tuzakivugiriza si badututse se icyo cyo tuzakivugiriza induru ariko barabibonye babibonye se aratutuka na waraza aratutuka abanyamakuru ngo badahajya badafite umwuga nta mwuga ngira reba rero nta mwuga ngira mwuga numbaze batagendera ku mwuga bari ngaho batagendera ku ariko utekereza uraje utangiye gusikama abanyarwanda ngo njyewe nceceke njye niyo ntago bibaho ndaceceka urampeke nta munsi n'umwe tutazigera tuvugisha umuntu w'igisambo umupasiteri uri gutubura umuhanuzi dore bamwe bavuye mu babaye abakozi bo mu ngo nibo basigaye barigiza abantu bahatari abakozi bo mu ngo ngo kubera ngo kubona umwanya munini wo kuba bari mu rugo ngo baza kwisanga ngo begeranye n'Imana ngo batangiye ngo gukundana n'Imana amaze guhaga amavuta bose watarahanarijyaho akarangiza akaza ngo top profota pipitita ubwo rero oya rwema umuntu wari wese twebwe umuntu wari rwema ndababaye ntabwo mbabajwe n'ikindi niba nawe yarakoze icyaha ntabwo najya kuvuga ngo ni umwere niba yarakoze icyaha nyine bazabikurikirana bazabikurikirana ariko none niba hari umuntu wagiye kumutsika amutsikiramo oya umva yuko ngo utwo tuvideo ngo bahora bohereza kandi urumva yuko batwohereza njye ndabizi neza ese uribuka wa mupasiteri waje haruguru tugakorana ikiganiro ko nayo atwereka ngo udere utuvideo noherereza ribe ngo kugira ngo abantu bakurikirane natwo twice hano ushobora gusanga haroherejwe utuvideo nka magana icyiza ni ko njyewe nta bintu byo kuvuga ngo ngo ngiye guhimbira umuntu ntasinya ntuko umuntu haradukubitira ahitwa ngo bamukubita ahareba inzega gahunda yanjye ni ukwirukana ibisambo yego no gukubitira umuntu ahareba inzega ahareba inzega niba ari umugenda ugenda ngo kubwo umuntu yibaga bakamukubita inkoni z'ibitugu yibuka bamukubita yavuga ngo bamukubise umugenda so rwema mwumvishe uruhande rwe mwamenye yuko abanyamakuru bose bakoresha uriya mugabo bagiye kwitaba bakabaza impamvu kuki umuntu yaje kandi uno mugabo afite umuntu wamubwiye ngo ngwino uvuga bino bintu ndarahiye do arahari uriya mugabo ntabwo yatekereje kuza avuga biriya bintu hari umuntu wamubwiye amahano haratwika tubwizanye kuri ikiganiro cya mbere yagikoreye kuri cyane itazwi si byo niba ngo yitwaga Imana irakora si Imana irakora menya ari ibyo gutyo ubwo umuntu yajya gutwikira kuri cyane itazwi ibyo bintu bimekinga sense ntabwo bimekinga sense bro ntabwo bimekinga sense ariko cyane barayifashishije kugira ngo atabareho aha nka gutya nka gutya nkahita nshaka kumupeti ariko ngenzi utangira
yamara gutangira cano byageraho bigera nkahita ntangira kugira iki nkahita ninjiramo none nkavuga ati ntaka ninjye wabitangiye sa ariko mane dukundane kandi tureke gutezanya urubwa ni byiza mane ikindi kandi uyu mudamu rwose Asia niba mubabarire banamwihorere ariko ntabwo bazongera kumuvugaho ntabwo wabimenye ntabwo bazongera kumuvugaho uzamvuga tuzongera kumuvugaho ze babonye ko already byamaze kugera muri rebo kandi nta muntu utahateye nta muntu uzongera kuza apfa kuvuga ibyo atazi nta muntu uzongera kuza apfa gutunga icy'ukuri tuzakivuga ariko bitari ukuri ntabyo tuzavuga ntabyo tuzavuga kwishyira mu ntambwe 18 naho twabereye ntaho twigeze naho twigeze twishyira so murabibona ubwo mwabimenye yuko Rwema amaze kuvuga kaseze ubwo umunyamakuru mugomba nyine kubitekerezaho bashaka umuntu uzu genda ukandika discrimination na abanyamakuru bamutanze abanyamakuru bamutanze kubera ko nibo bashyiriyeho iyo disclaimer kubera ko azo yuko aribo babyeditinga bakabitanga sibyo se yego so reka twigendere katwigendere kandi mukomeze mugira amahoro y'Imana kandi cyane cyane yeah.